Yes afana Sport nongeye kwifuriza ibihe byiza cyane aho muherere hose mu nce z'igihugu. Ni update buri sani buri kanya kabisa, ni buri munota urambaza ngo bimeze bite, noneho ubunzanye iki. Rayon Sport abakinyi bagomba kuza uko byagenda kose, ese bimeze bite, barahagira ryari uraza kubyumva. Reka nze twitangire mwabantu mwe right, ubundi twikomeze neza cyane nk'abakunzi baca muherere hose mu nce z'igihugu zitandukanye. Reka mabwire ngo let's go, mwongere mukore welcome back kabisa, mwe muhari turacyari kumwe neza cyane. Reka nze dutangire mbabwire ngo Robben Ngabo bimeze bite, bamuteguje iki, ndetse na Derife cameraman wa Rayon Sport right, bimeze bite, uraje ubyumve byose ahangaha. Yes twongeye kugaruka nk'ibisanzwe rwose, welcome back kabisa, twagarutse. Reka mbabwire ko bigendanye na Rayon Sport aka kanya kuri uyu munota uko bihagaze magingo aya ngaya. Rayon Sport ndagira mbabwire ngo Robben Ngabo bamubwiye bati uko byagenda kose, isaha ku isaha, umunota ku wundi, uhore witeguye, uhore wambaye neza, wamesha akenda umeze neza cyane, agakweto kameze neza cyane. Ushobora kugira gute, ushobora kujya i Kanombe ukaba wazamukana intwaro. Babwira umusore Derife bati nawe kamera uzihanagure ivumbi rivemo kabisa, uyu munsi bibe sangahe. Baramubwira bati nawe rwose iyi kamera uhore wayihanaguye nta vumbi ririmo, kuko Rayon Sport uyu munsi nta gihindutse rwose, ishobora kwakira abakinyi bagera kuri babiri. Wimbaza ngo ni bande simbazi, ariko Rayon Sport update nabaha rwose nuko kuri ubu ngubu Line Sport rwose ishobora kwakira abakinyi babiri muri uyu mugoroba. Sinzi isaha, ariko Robben Ngabo bamubwiye ngo uhore ugeze gute, wamesha kenda neza, wihanaguye, umeze neza cyane. Ubwo nizo gahunda nabaha abafana ba Sport. Ariko noneho ikindi nababwira ku bafana ba Rayon Sport nuko rwose uyu munsi reka mabwire ko igendanye na Fadba yari yarababwiye ngo onge mfite deal nyinshi cyane, mfite mu Misiri na Vipers twacyari kuganira. Yari yarababwiye ngo uyu munsi kuwa mbere, uyu munsi tuvugana kuwa mbere, yarababwiye ngo ni deadline cyangwa se ni umunsi inzabasubirizaho, cyangwa se ni umunsi ashobora kuza i Kigali. Ntago mbizi nimbaza i Kigali, gusa nyine aracyafite icyo bita impande ebyiri ari akiganira nazo. Ndetse ndagira kubwire ngo hari uruhande rwa Rayon Sport ndetse na Vipers, turaza kureba uraza guhengama cyangwa se urarusha ibiro urundi. Ubwo cyo nakubwira nuko dutegereje izo ntwaro zishobora kumanuka i Nyarugenge kuri uyu munsi. Nimba Fadba yarimo ntago mbizi, ariko yari yarababwiye ngo umunsi wa nyuma nzababwiraho ni kuwa mbere, nkareba ko nahagera i Nyarugenge. Ariko handi makuru nagiye mbona rwose bambwira ngo n'umunyakongo Brazzaville ashobora kuba ahari rwose, akaba nawe rwose ashobora kugera i Nyarugenge kabisa, akaba nawe rwose mu Kongo Brazza. Ngira ngo ubu ngubu Rayon Sport yashaka kuza nko gutungura abantu. Abakinyi baraza, nekeza ko nta muntu urabona ifoto cyangwa se ngabona izina, wenda mu bakinyi bashya baraza, ariko turacyategereje right. Icyo nabwira abafana ba Rayon Sport nuko rwose muhore muri update, muhore mumeze neza cyane. Babwiye ko Robben Ngabo bamubwiye bati turaza kwishyura ari ingingo amafaranga ye, ariko nawe uhore uri maso umeze neza cyane.